Ugiye kunkomera amashyi, wikirize n'ikorasi. Aleluya! Ariko zamura ibiganza, ukomere Imana amashyi mu izina rya Yesu. Hazaca uwambaye kandi aberewe. Uyu munsi wa none Imana ikugarutseho. Akira ubuntu bw'Imana, akira imbaraga z'Imana, akira ubutabazi mu izina. Bohora Mana we, bohora Mana we, bohora Mana we. Haleluya, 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 haleluya. Yesu, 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 yesu. Mwakire ubutabazi bw'Imana, mwakire marayika murinzi, marayika ageze iwanyu mu mago iwanyu rene bohenesika. Ubwo mugiye kubiba, muzabiba mwese mwabibaga rene bohenesika, abarozi nabo bakaza bakabiba. Ariko uyu munsi ineza y'Imana ibagarutseho, nta kongera kubabara. Niba unezerewe, niba Imana iri mu ruhande rwawe, komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Mana we, Mana uri Imana y'amahoro. Mana we, Mana uri Imana y'amahoro. Eh, Mana we, Mana uri Imana y'amahoro. Mana we, Mana uri Imana y'amahoro. Eh, Mana we, Mana uri Imana y'amahoro. Mana we, Mana uri Imana y'amahoro. Rene nepo eneska. Eh, Mana we, Mana uri Imana y'amahoro. Mana we, Mana uri Imana y'amahoro. Amashyi. Mana we, Mana uri Imana y'amahoro. Mana we, Mana uri Imana y'amahoro. Mana we, Mana y'amahoro. Mana we, Mana uri Imana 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 y'amahoro. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Oh, haleluya! Nkeneye ngo buri muntu wese ampe amashyi. Utegetswe kumpa amashyi mu izina ryanjye. Rya Yesu. Ukishyuriza ikorasi mu izina ryanjye. Rya Yesu. Ugiye gukurira Imana ubwasi mu minota mikeya, mu minota bambaye. Mukoma amashyi, ukoma amashyi, njyewe uhomera amashyi. Numara gukoma amashyi, wishyirize korasi, njye kubyinira Imana. Haleluya! Amena. Aleluya ariko. Amena. Aleluya. Amena. Aleluya. Amena. Njyewe inkweto zirambangamiraga. Haleluya! Amena. Ugiye kunkomera amashyi, wikirize n'ikorasi. Aleluya ariko. Aleluya, aleluya, aleluya! Zamura ibiganza, ukomere Imana amashyi mu izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Hazaca uwambaye kandi aberewe. Azaca uwambaye. Azaca uwambaye kandi aberewe. Azaca uwambaye kandi aberewe. Azaca uwambaye kandi aberewe. Azaca uwambaye kandi aberewe. Azaca uwambaye kandi aberewe cyane. Azaca uwambaye kandi aberewe. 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 Aleluya. Aleluya ariko. Amena. Aleluya. Amena. Aleluya. Haleluya, haleluya. Amena. Uwimana igiye kumuhura natere haleluya. Haleluya. Amena. Amena. Ari bamwe bahambiriye Imana igiye guhambura turi muri aya materaniro. Zaburi 40 umurongo wa mbere, umutwe w'amagambo aravuga ngo nategereje Uwiteka nihanganye. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Turongera dusome Matayo 7 umurongo wa 7, haravuga ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona. Haleluya. Amen. Imana irakubohoye, Imana irakuzituye, ugiye gushaka ubone. Haleluya ariko. Amena. Rya Yesu. Kuko Imana irakurengeye, Imana iragutabaye. Haleluya. Wari ubaye akabarore ku musozi, aho utuye bari bakwirengeje, ariko Imana y'amahoro ivuganye nawe ngo uyu munsi hari icyo Imana ikoze. Imana imanuye amatangazo mu izina rya Yesu. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Sinzi icyara abandi babiba, nange nzabiba nkabo, ubwo basaba basarura, nange nzarurenga. Sinzi icyara we. Rebo. Yego papa. Sinzi icyara we. Nange nzabiba nkabo, ubwo basaba basarura, nange nsarure nkabo. Aleluya ariko. Aleluya. Aleluya. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Imana irambwiye ndi muri iri teraniro ngo harimo abantu bari bamaze imyaka 3 bari guhinga bagataha ubusa, ariko Imana irambwiye ngo uyu mwaka bagiye guhinga ni umwaka wo guhinga bakeza. Rebotokaya, umuntu ugiye guhinga keza ahaguruka atere haleluya. Nubwo byagucanze, nubwo bigukomereye, Imana waje gusenga uyu munsi, Imana irakurengera, Imana iragutabara, Imana izagushyigikira, Imana izabana nawe. Haleluya, ariko haleluya, haleluya. Aho bagusize Imana igenda ihagukura. Haleluya, ariko haleluya, haleluya, haleluya. Ayiwe yewe Mana bohora, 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 bohora Mana we, bohora Mana we, bohora Mana we, bohora Mana we. Bohora Mana we, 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 bohora Mana we. Semeni haleluya. Haleluya. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Weho Imana yambwiye ngo ubujyamye mu bicuku by'ijoro waje kumva ikintu kiraje, kumva gikubise muno mu mutima. Haleluya. Mu bantu Imana irinze amahembe, nawe Imana irakurinze. Kuba ukiriho uyu munsi n'aya mashengesho, atari aya mashengesho, kiba warapfuye. Imana iri kumbwira nkubwire ngo uyu munsi wa none hari ibyo Imana yirukanye ku bwawe, hari imyuka mibi Imana yirukanye. Ngiye mbona imyuka mibi ziri guhunga, ngiye kubona imyuka mibi ziri mu nzu yawe, mbona ziri gusohoka, mbona zimwe ziri kwirukanka. Imana y'amahoro uyu munsi ikugarutse mu izina rya Yesu. Hakiri umunezero, hakiri ubutabazi. Renebo enesika, uyu munsi wa none Imana ikugarutseho. Hakiri ubuntu bw'Imana, hakiri imbaraga z'Imana, hakiri ubutabazi mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Yesu, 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 Yesu urakoze, Mana urakoze, Mana uratabaye, Mana urarengeye, Mana uratabaye, Mana uratabaye. Come Jesus, come Jesus, come. Haleluya, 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 haleluya. Amahembe arahunze, imyuka mibi zirahunze. Imana yamwe nkubwira ngo umurozi Imana iramwishe. Rebototaya mu myasigororera. Imana irambwiye nkubwire ngo ubwo bari bagiye kugushingura wowe uzabashingura mu izina rya Yesu. Mbonye ibendera ry'ubutabazi rimanutse iwawe, mbona marayika aramanutse, mbona imyuka mibi zose zirahunze. Imana irambwiye ngo ubwe ngo uhereye umunsi icara mu nzu y'Imana, uzuturize mu nzu y'Imana, kuko inzu y'Imana nimuzabonera amahoro, nimuzabona ubuhungiro. Renebo enesika, uzaguhiga wese ntaho azagukura. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Aleluya. Ariko niba unezerewe kumva Imana igiye kubohora, kumva Imana igiye kuzitura mu izina rya Yesu, enebo enesika, iri jambo ari aho rigiye kugukura, iri jambo ari naho rigiye kugushira mu izina rya Yesu. Kuko ndi kumva hari iminyururu zikuboshye, kuko ndi kumva renebo enesika hari icyobo bagusizemo, hari ibyondo bakugaraguyemo, ukarara nta mahoro ufite, ndetse ukarara mu nzozi zipfuye. Ariko uyu munsi utazi ahantu biva, ariko uyu munsi iri terani Imana yaribohoye. Imana irambwiye ngo iyi terani Imana yaribohoye. Buri muntu wese wageze muri iri teraniro, mwakire ubutabazi bw'Imana, mwakire marayika murinzi, marayika ageze iwanyu mu mago iwanyu. Rene bohenesika, ubwo mugiye kubiba muzabiba mwese mwabibaga. Rene bohenesika, abarozi nabo bakaza bakabiba, ariko uyu munsi ineza y'Imana ibagarutseho, ntakongera kubabara, ntakongera guhura n'ibihombo, ibihombo birarangiye. Renebo enesika, Imana y'amahoro yongeye bagaruka mu izina rya Yesu. Amen. Ababyakire bakomere Imana amashyi mu izina rya Yesu. Aleluya. Ariko aleluya, haleluya, aleluya, aleluya, haleluya, aleluya. Zamura ibiganza mu izina rya Yesu. Pepera Imana, kuko Imana irakurengeye, Imana iragutabaye, Imana irakurengeye, Imana ikwambitse imbaraga mu izina rya Yesu. Amen. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Uwahageze muri Zaburi adusomere Zaburi ya 40 umurongo wa mbere mu izina rya Yesu. Zaburi ya 40 ku murongo wawo wa mbere. Haravuga ngo ni Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi, ni iya Dawidi. Ku murongo wa mbere haravuga ngo nategereje Uwiteka nihanganye. Nategereje Uwiteka nihanganye. Andegera ugutwi yumva. Andegera ugutwi yumva gusenga kwaje. Kandi ankura mu rwobo. Kandi ankura mu rwobo. Rwo kurimbura. Rwo kurimbuka. No mu byondo by'isayo. Ankura mu byondo by'isayo. Ashyira ibirenge byanjye ku rutare. Ashyira ibirenge byanjye ku rutare. Akomeza intambwe zanjye. Akomeza intambwe zanjye. Kandi yashyize indirimbo nshya mu Kandi yashyize indirimbo nshya mu kanwa kanjye. Niyo shimwe ry'Imana yacu. Niyo shimwe ry'Imana yacu. Benshi bazabireba. Benshi bazabireba. Batinye. Benshi bazabireba batinye. Biringira Uwiteka. Biringira Uwiteka. Hahirwa uwiringira Uwiteka. Hahirwa uwiringira Uwiteka. Kandi ntahindukire abibone. Kandi ntahindukire abibone. Cyangwa abiyobagiriza. Nanga abiyobagiriza. Gukurikiza ibinyoma. Gukurikiza ibinyoma. Uwiteka Imana yanjye. Uwiteka Imana yanjye. Imirimo itangaza wakoze. Imirimo n'ibitangaza wakoze. Ni byinshi. Ni byinshi. Kandi ibyo utekereza kutugirira. Kandi ibyo utekereza kutugirira. Nabyo ni byinshi. Kandi ni byinshi. Ntihariho uwaregeranywa nawe. Nta muntu wabigereranywa nawe. Nashaka kubyatura. Ntabwo nabasha kubyatura. No kubirondora. No kubirondora. Byaruta ubwinshi ibyo ishoboye kubara. Byaruta kuba byinshi ibyo ntashobora kubara. Ibitambo n'amaturo y'ifu ntubyishimire. Ibitambo n'amafu ntubyishimiye. Amatwi yanjye arayazibuye. Amatwi yanjye Uwiteka arayazibuye. Ibitambo byokeje n'ibitambo by'ibyaha. Ibitambo byokeje n'ibitambo by'ibyaha. Mperako ndavuga nti. Mperako ndavuga nti. Dore ndaje. Dore ndaje. Mu nzingo. Mu nzingo. W'igitabo niko byanditswe kuri njye. Yego. Mana yanjye nishimira gukora ibyo ukunda. Mana yanjye nishimira gukora ibyo ukunda. Nuko amategeko yawe ari mu mutima wanjye. Nuko amategeko yanjye aba muri. Ari mu mutima wanjye. Abe mu mutima wanjye. Namamaza ubutumwa bwiza. Namamaza ubutumwa bwiza. Bwo gukiranuka. Kubwo gukiranuka. Mu iteraniro ryinshi. Mu iteraniro ryinshi. Sinzabumba akanwa kanjye. Sinzabumba akanwa kanjye. Uwiteka urabizi. Ntabwo mbisha gukiranuka kwawe. Ntabwo mbisha gukiranuka mu mutima wanjye. Mu mutima wanjye. Vuga umunwa wawe n'agakiza kawe. Vuga umurava wawe n'agakiza kawe. Imbabazi zawe n'ukuri kwawe. Simbihisha iteraniro ryinshi. Simbihisha iteraniro ribiri. Iyicarire. Amen. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Ari icyobo Imana igukuyemo mu izina rya Yesu. Aleluya ariko. Aleluya. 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 Ari icyobo Imana igukuyemo. Weho warebaga ugasanga uri mu cyobo hasi. Aleluya ariko. Aleluya. Aleluya. Haleluya. Imana ari icyobo Imana igukuyemo. Muri uyu mwanya, muri aya masaha, ndikumva ijwi rimbwira ngo akira ubutabazi bw'Imana. Amen. Ayaho irambwira nkubwire ngo nonaha Imana ikuye mu cyobo bagusizemo, akira umunezero, akira ubutabazi, kuko ni Imana ikurengeye mu izina rya Yesu. Amen, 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 amen. Yikomera amashyi menshi cyane. Imana ni nziza kabisa. Ni byiza cyane. Yewe ni byiza. Haleluya ariko. Amen. Haleluya. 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 Zamura ibiganza ukuhereze Imana icyubahiro kuko Imana iragutabaye. Imana yanze ko wakwiruka ku musozi. Imana irambwiye nkubwire ngo yanze ko wakwiruka ku musozi. Nawe nta mahoro wari ufite. Aho wari uri nta mutekano wari ufite. Hato na hato uba uri kugenda mu nzira, waba uri kugenda ugeze mu mariya mu nzira imanutse n'izamutse ukayoba ugata inzira. Imana y'amahoro irambwiye nkubwire ngo Imana irakugaruye. Akira umunezero w'Imana, akira ubutabazi bw'Imana. Amen, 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 amen. Kubohora Imana ishimwe mu izina rya Yesu. Amen. Ibyondo bakugaraguyemo Imana irabigukarabije. Imana irambwiye nkubwire ngo reka kurira kuko Imana iragarutse bushasha ku buzima bwawe. Umaze igihe kirekire ukurira, ariko amarira umaze iminsi ukurira Imana igiye kuyaguhanagura. Imana irambwiye nkubwire ngo amen. Umaze iminsi ufite ikigeragezo kiri kuguhanda ku musozi utuyeho, nta muntu wakumva, nta muntu wakuvuganira, ariko Imana y'amahoro uyu munsi utahanye Imana utigeze kubona mu izina rya Yesu. Uyu munsi utahanye Imana kuko amarira umaranye imyaka n'imyaniko, uhereye umunsi birarangiye. Genda utahane igitangaza cy'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Amashyi mu izina rya Yesu. Amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane kuri uyu musozi. Haleluya. Haleluya ariko. Amen. Niba unezerewe komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Tugiye gusoreza muri Matayo 7 murongo wa 7, uhere ku murongo wa 7. Matayo 7 ku murongo wawo wa 7. Wumvire ijambo. Umutwe w'amagambo aravuga ngo ntimukiganyire, ntimukagaye abandi mwiretse. 7 aravuga ngo musabe muzahabwa, musabe muzahabwa, mushake muzabona, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa, mukomange ku rugi muzakingurirwa, kuko umuntu wese usaba ahabwa, usaba wese ahabwa, ushatse abona, ushaka wese akabona, n'ukomanga agakingurirwa, ukomanga agakingurirwa. Mbese muri mwe hari umuntu umwana we yasaba umutsima akamuha ibuye? Rekeraho. Amen. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Musabe muzahabwa, mushake muzabona, Mukomange muzugururirwa, kuko usaba wese ahabwa. Haleluya. Ariko yakomanga agakingurirwa. Haleluya. Ariko komanga, ugiye gukingurirwa. Hamagara, hariho wakumva. Hamagara, imbaraga z'Imana zikugarukeho. Haleluya. Ariko Haleluya. uyu muroza kureke. Haleluya. Haleluya, haleluya. Imbaraga z'Imana zikugarukeho, ubushake bw'Imana bukugarukeho, neza y'Imana ikugarutseho mu izina rya Yesu. Muri aya masaha mbonye Imana imanuye amatangazo ku buzima bwawe. Haleluya. Ariko Amen. komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Imana ibarengere, Imana ibatabare, Imana ibashyigikire, bambike imbaraga. Ijambo Imana yasize ku mutima ko dusangira ni iryo ngiryo. Murakoze, Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Aya mahoro ni amahoro meza atangwa na Yesu. Oh, aya.